ejo nababwira kandi ngo ndikisekedi ngo mpo kisekedi tuvugane ese uravuga ngo ndiho naho bagiye nta muntu wagombaga avuga ngo mbwiriro kisekedi umuntu umunyamakuru uretse ukora igitangazamakuru cya leta uranga ibyo ni ibiki ndi umwaza rero n'intera hamwe ndikisekedi hariho nasubije sinabyihoreye Lorenzo nigeze hano ngo nsubize reka tubirekeye mbese nakoze iki muri iki gihugu nicyo turi kuvuga umuntu n'umwe ndabasuhuje mwese abakunzi abaduteze amatwi ndetse na mwese muherereye mu cezwe zitandukanye mu gihugu ndetse no hanze yaho. Niyo mpamvu rero mbifurije amahoro Uwiteka atanga akomeze abane namwe. Gusa kuri uyu munsi wa none nkabanje hano nje kubabwira ni inkuru y'igitaraganya ndetse akaba ari amagambo y'abanyamakuru babiri, umunyamakuru Rugaju Regan, umunyamakuru ukunzwe cyane ukorera ku rubuga rw'imikino ndetse akaba ari umwe mu banyamakuru ba RBA wakuruye benshi cyane batuma abenshi bifuza kuba batashikwa na Radio Rwanda cyangwa se RBA mu rusange. Gusa hakaba hari amakimbirane yakomeje kuboneka we hagati n'umunyamakuru bita Lorenzo. Uyu Lorenzo muramuzi, nawe iyo afashe mike muramwumva cyane ku rubuga rw'imikino, abenshi nyine bahita bava mu byabo. Uyu Lorenzo na Regan, aba bagabo bombi bapfiki n'abagabo bari kuvugisha benshi ku mbuga nkoranyambaga, haba ku Instagram, YouTube ndetse na TikTok, kubera amatiku yawo ndetse n'ibiganiro bari kugenda buri umwe asebyo ndi. Lorenzo mu gahinda kenshi gakabije kati ese mbaye wazalendo gute, mbaye Tshisekedi gute, ni gute umuntu anyita Tshisekedi ndi mu gihugu akazana ibintu nk'ibi cyangwa akazana ipfobya cyangwa se ibyo twakwita nk'ivangura abantu bakamurebera gutyo gusa. Ni ibintu benshi bakomeje kwibaza, baravuga bati nanone Regan Rugaju yaba ari kurengera. Rugaju nawe uti gose gore nta kintu akwiye kuvuga imbere yanjye, gore ubwo namwe yavuze gore mwumva icyo abashatse kuvuga. Uyu Lorenzo mwagiye mwumva amagambo yagiye avugwaho we na Semuhungu, uti Semuhungu yaramwimye n'ibiki. Ubwo rero namwe iyo Regan Rugaju ari kuvuga gore mwumva icyo umuntu ashatse kuvuga. Niyo mpamvu rero dushobora kwibaza tuti ese aba banyamakuru ni abahanga, ni abanyamakuru bakunzwe cyane, ni abanyamakuru ubona nyine baragafashe, ubona nyine bakurura benshi cyane ndetse ugasanga abaturage mu gihugu rwagati bose bakunda amakuru yabo, bakunda kubakurikira cyane. Gusa akaba ari ibintu nyine biba bibabaje, ari ibintu bidashimisha benshi kumva abanyamakuru nk'aba indorerwamo ya benshi. Akaba ari bamwe mu banyamakuru ubona igitangazamakuru gikuru cy'u Rwanda cyangwa se RBA bishyigikiye ivuga iti ni wowe ugomba gukomeza guserukira igihugu mu kugezaho abaturage amakuru. Ariko ukasanga ibyo ntibibahagije, barimo basubiranamo batukana bo ubwabo, barimo batongana. Ariyo mpamvu byaje kugaragara benshi baravuga bati ni gute Regan Rugaju yakomeza gutuka uyu bita Lorenzo nawe uti rwose nta na rimwe nzigera ntukana, nta na rimwe muzigera mwumva nyine ngewe hari ijambo navuze cyangwa se ngo natukanye. Ari mu gahinda gakabije avuga yuko nubwo yakomeje gutotezwa agatukwa, nta na rimwe yigeze abona hari umuntu n'umwe umubwiye uti impore. Urumva birababaje cyane. Ese bafiki n'abahanga, mureke turebere hamwe. Ubanye natwe bwa mbere ibuka kora subscribe kuri channel Mr. Square aho musanga byinshi byiza icyicaro cy'amakuru. Ngayo nguko rero uyu Lorenzo na Regan bikaba biri kuvugwa yuko Regan yirukanywe burundu kuri RBA. Karabaye ariko abenshi bakavuga bati nubwo Regan Rugaju ashobora kwirukanwa kuri RBA, ikinyamakuru gikuru cy'igihugu, byagaragaje yuko yakomeje kurengera avuga amagambo ndetse anashinyagurira uyu bita Lorenzo, umunyamakuru wakoreraga RBA, ndetse akaza kwirukanwa nawe kubera hari amakosa ndetse no kutumvikana byaje kuba. Aza kuhita ajya ku kindi kuri radio yitwa SKFM. Iyi ni radio yindi nayo ishyiraho amakuru y'imikino, usanga amakuru menshi anyuzwaho. Niyo mpamvu rero uyu Lorenzo wakomeje gutabaza inzego avuga ati rwose we niyongera kumva ijambo rye rivuzwa leta yitabaza urwego rw'ubugenzacyaha RIB. Ariko undi nawe rwose nk'umugabo uzi ko akunzwe ukurikiranwa n'abantu benshi, nawe nacika intege agakomeza rwose kumuhohotera. Nge nabyita kumuhohotera kuko uyu nkurikije uko mbibona Regan Rugaju ni umunyamakuru mwiza, umunyamakuru mbese nyine azi icyo
icyo akora afite umurimo mwiza, ariko rwose iyo arimo avuga ubona ko yarengereye kuri Lorenzo, kubera ko byagaragaye ko Reagan yise Lorenzo Tshisekedi amwita wazalendo, amwita mbese biriya bintu nk'ibyo namwe murabyumva. Lorenzo nawe mu gahinda rwose uti nakomejwe kwita goregore, ndi kwitwa umutinganyi, undi nawe uti rwose bita Lorenzo ya labi, undi nawe Reagan Rugaju nawe agahita avuga uti njyewe nta kinyuma naguha. Ariko se koko yavuze kinyuma, ese Lorenzo no mutinganyi mana yanjye? Ibi ni ibintu nyine ubona ukabona ko birimo isesereza, birimo ibintu bijyanye no kuba umuntu ashobora kugukubitira mu ivi rwose akakubabaza, babyita gukubita hababaza. Ni ibintu nyine bitari gushimisha Lorenzo, agahinda kakamwica ndetse akaba yenda no kwitura hasi kubera ibintu nk'ibi. Ariko byanga bikunza aba bagabo bombi ni abagabo bakomeza guhigana ubutwari, buri umwe avuga uti ngendo wa mbere, undi uti ngendo wa mbere, buri umwe wese rukabura gica. N'abahanga byo ibyo ntitwabigarukaho, ndetse ubona ko n'amakuru bakora baba babikora neza, ubona ko nubwo babikora neza Lorenzo rwose n'umuhanga, Reagan n'umuhanga. Namwe rero mwandike muri komenti. Gusa ikihari nuko Reagan Rugaju yirukanywe kuri RBA kubera gukomeza kurengera ndetse n'amagambo atari gushimisha benshi cyane. Yangayo nguko, mwakoze cyane kubana natwe, ndabashimiye.